ni nko kongera gushimangira ko nubundi kuri we yifuza impindo ihinduka ry'ubutegetsi mu Rwanda. Icyo ni kindi niyo analyse iri simple nakura muri iryo jambo. No kongera gusubiramo cyangwa se gushimangira ko yifuza cyangwa se arota ihinduka ry'ubutegetsi mu Rwanda. Yakunze kuvuga n'inshuro ya gatatu afuze ibisa nkabyo. Ikindi no gusubiramo kimwe tumaze iminsi tuvuga ari ugutera imetero, ariko asa nk'uri guhamenya cyuko Ubufaransa buri mu byahinduye uko Tshisekedi yabonaga u Rwanda, uko Tshisekedi cyangwa se mu byahinduye politike y'ububanyi n'amahanga ya Tshisekedi uko yinjiye ku butegetsi. Wenda twatekerezaga ko ari makuru bijyanye n'uko ibintu byinshi byahindutse n'ubundi nyuma y'uruzinduko rwa mbere yagiriye mu Bufaransa. Waba utekereza kubaka inzu nziza i Kigali cyangwa ahandi mu Rwanda? Abantu benshi bari mu nzu mbi cyangwa baracyakodesha kuko batamenye ko hari abahanga babafasha kubaka kandi mu buryo buhendutse. Aba nkubwira ni Gema Engineering Services Company Limited. Batanga serivisi zirimo gukora plaza inzu, bagushakira ibyangombwa byo kubaka, bubaka inzu z'ubwoko bwose, batanga ubujyanama mu myubakire, batanga ubujyanama mu kugura ibibanza. Wanamenya ko iyo mugiranye amasezerano ko bazakubakira bakanagushakira ibyangombwa ugabanyirizwa 50%. Bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0788 77 46 87. Ikaze na none mwese duhurira kuri Nkuye mu Rugye Eve Official, umuyoboro tuganiraho amakuru ya politike mpuzamahanga. Ndi Rukundo Xeva, meze neza cyane. Eve amakuru. Sawa, ndashima Imana. Imana ishimwe, ubwishimwe. Ni nta ishimwe ariko yashimwa buriya. Imirimo y'Imana irivugira. Imirimo y'Imana irivugira kandi Imana nsize ibihe byose. Twebwe ko rero nabo turi kumwe n'abameze neza mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, n'abatameze neza bizagenda neza. Tunyarukire muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho abo muri M23 ubwabo baje kwitangariza noneho ifatwa rya Rubaya, agace kamwe y'agace kavuga ku munsi w'ejo turi gukeka ngo byaba ari ku munsi. Yaba umuyobozi wa M23 Bertrand Bisimwa yavuze ko impamvu bahafasha ari uko baje guterwa n'ingabo za FARDC n'ihoro ryabo, hanyuma bakazisubiza inyuma kugeza hageze. Ariko akomoza no ku bwicanyi bwahakorerwa abaturage bahari bagiye kurinda, ndetse n'umuvugizi mu bya gisirikare Majoro y'Ingoma nawe kuri Twitter yavuze ko banishimye cyane ko bagejejeyo ngo abajenosideri. Ngira ngo ni amakuru mashyashya yive ko ejo abantu batekerezaga ibindi. Ayo ni aya kare, byanze bikunze bigamba ko bahafashe, ariko ushatse wanamenya ko habereye imirwano ikomeye cyane muri Rubaya kuri uno munsi, igice cya leta kigerageza kuhisubiza. Habaye isibaniro cyangwa se gukozanyaho cyane. Ntabwo twabibwiye abantu badukurikira ko twe tutazajya dutinda cyane ku makuru yo ku rugamba, na cyane ko ari amakuru rimwe na rimwe kuyaverifiye biba bitoroshye. Twe duhitamo kubabwira ngo aba baratangaza ibi, aba baratangaza ibi, baratangaza ibi, ariko ukamenya ko amakuru ava hariya. Barwaniye Rubaya ndetse Mushaki na Karuba, ibice bitandukanye bikaba biri kugenda biberamo imirwano ikomeye cyane hariya. Muzatwihanganira cyangwa se muzatwemerera abadukurikira, ntituzajya tuvuga ngo nyine kuvuga ngo byagenze gutya na gutya na gutya dukurikye, nihagira ubyirata tuzajya tubivuga. Ariko ntabwo uko byagenze ku rugamba bizajya bihinduka igice kinini mu bigize ibyo tuganira. Ntabwo wenda dushobora kujya tureba ngo niba aho hafashwe koko bisobanuye iki, biragenda gute, n'ahantu havuze iki. Ariko kujya kuvuga ye aba nibo bakubise, nibo basekuwe, babyivugiye sava, tuzajya tuhita dukomeza ibyo tubirenge. Twari twabibabwiye ejo ko amakuru yavugaga ko hafashwe, uyu munsi bwo biri mu bitangazamakuru, n'ibyo bamwe bizera. Hari abantu muri komanteri baza nyine akahita gutuka, harimo ejo wambajije ngo iyi ni inshuro ya kane muvuga ko ngo mwafashe buranye shyiramo mwafashe Rubaya, uko ko mutara utaratubwira igihe ko mwayitakaje. Ndareba ubwo nta kundi reka twikomereze. Bigomba kubaho, ariko bigomba kubaho. Ayo twebwe ntabwo tubitindaho, turabizi ibi apa ari kuba ari ibintu bishobora gutuma
mbyite credibility yacu itakara kuko biba bitoroshye kubiverifya hari n'uburyo ubona ari ibintu bidasobanuka neza hari umuntu ugukinga ijambo gatoya umunyaka mugenzi wacu ukora mu bya siporo yitwa Regane bigeze bamwataka ku makuru bitaga ibihuha uhora umuvuga ko muvuga ko muvuga ko akurabwa akantu nakunze cyane ati muri journalisme dukora harimo akantu twa journal journal rero nakajyanye niba bigezweho uwo munsi twebwe abanyamakuru ntabwo turi abahanuzi nta nubwo tubura dushyiraho amahame n'amategeko n'amakuru tuvuga ibigezweho kanya turabatangaza amakuru n'abanyamakuru y'uwo munsi bizatungura umuryango ngo bimubaze niyo mva tuvuze ibintu ejo tukavuga ibindi bidasa tukavuga n'ibivuguruze nibyo bigezweho kanya nari nkungane abanyango bajye bumva abanyamakuru n'utandi aho bari hose uko bakora wajya wakomeza noneho wariho tubwira ko uyu munsi habaye imirwano ariko nanone tugenda ngo ku byo Bertrand Bisimwa atangaje kuri X cyangwa se Twitter yiwe avuga ko kuhafata byavuye mu kuba bagabweho ibitero mu duce bamaze kuvuga honyemo Kagundu hanyuma bagasubiza inyuma umwanzi kumugeza aho ngaho ariko noneho hakaba hari n'abaturage amaze iminsi bakorerwa bahohoterwa bityo bareka tubarinde nabo M23 ikunda ku n'umuvuno ubona ko ari amahitamo yahisemo ntabwo yemera ko igigaba ibitero kuri FARDC yo ivuga ko ikiba ahantu hose igenzura FARDC bagabaho ibitero bo bakayisubiza inyuma hahantu bakahagumana ubwo rero naho ngaho niko babivuga ariko ntabwo Rubaya ari ahantu hasanzwe ni ahantu hakize cyane ku mabuye y'agaciro kurenza ibice byinshi byo muri Kivu y'Amajyaruguru ubwo bukire rero ifite munsi y'ubutaka bumaze igihe ari isibaniro nyine abantu babucukura ari benshi kuri iyi nshuro rero M23 yahafashe abantu bese batangira n'undi kubigarura mu bijyanye n'amabuye y'agaciro wabonye ko biri no mu byo M23 yakomoje nti rwose twebwe abacukura bakomeze bicukurire nta kibazo ariko bapfa kuba badakorana n'ubutegetsi duhanganye nabwo n'igisirikare cyangwa imitwe duhanganye yego bisobanuye iki se ko kuvuga abacukura bagomba kuba hari abafatanya na M23 ariko n'abari netere nta kibazo abahagaze hagati nabo ndo ose hari umuntu hariya muri Kongo uri netere hagati muri abo bacukura mu mitwe y'Rwanda hari abari netere umunyamahanga se wishakira ibuye ibindi biramureba ntajyaho bishyushye ari kurishaka hese gushaka mu butaka akaba facilite nande se n'uhayobora ariko mbere hita bijyaho uhayobora subwa akaba netere aba yafashe ahubwo arahindagurika mu yandi magambo n'imvugo y'amarenga cyangwa se wabirebera kure uwagomba kuba ugomba kuba ari kuhacukura ari umuntu wumva kandi wumvikana na M23 M23 nimba iza gukomeza kuhagira mu biganza ikaza kuhagumana yego uza gucukura ni umuntu ugomba kuba yumvikana nayo ni umuntu M23 itabona nka menace kuri yo ni umuntu utabangamiye inyungu zayo ahubwo tugasigara tumenya ngo M23 yo ntabwo ihumurirwa iyo bakaranze urukarango ntabwo yumva hari ibyo ikeneye ayo mabuye y'agaciro yirayazira ntabwo ikeneye se kuza kugura intwaro nshya ushobora gucana bari kurya hari n'ibiryo by'ubuntu ariko kubera intego ufite uko gati nzaba ndya nageze iyo najyaga ntabwo ibyo mbyemera ku muntu washoye mfite se irashora intwaro se ikoresha hari uruganda zikoramo igira uruganda rw'intwaro wenda ifite kundi zibona ntabwo byabura ariko nta muntu wagutunga ngo agutunge kuri byose intwaro irazigura imiti iyo baba barashe bivurisha ibiryo niyo yabona support nayo ibikeneye no kugira indi support yego ukavuga ko rero nayita yareberera yafataho cyane niko njye mbibona kuki se yaba yaratinze kandi n'ubwa mbere se gerageje gufata urubaya niko bakubeshye ntabwo ari ubwa mbere inshuro ya kenshi so ubwo kuba ngendanye n'ibyo uvuze ndetse n'ibyo Bisimo atangaje bwana Bertrand Bisimo yavuze ko mu cyatumye bafata nubwo uguma ari nk'intu bibiri harimo no kurinda abaturage baho maze iminsi bahohoterwa n'ihoro ry'ingabo za Kinshasa ntibisobanuye ko ubwo ngubwo batenda kuharekura wenda
nkitaye ku cyari kuhamara ko gatika tugumane cyane ushobora gupfumbatiza bakakubwira ngo ari kurukobwa sinde kuraba ku bintu cyukarekura kuhari kuhagumana byo biri mu bushake bwayo ahasigiye kurema mu byanye n'ubushobozi iraza kugira n'ubushobozi bwo kuhagumana cyangwa leta iraza kugira ubushobozi bwo kuhabambura haraza gukurikira iki twatiri kuri Bertrand Bisimwa n'umuyobozi ariko n'umuvugizi mu gisirikare Major General Uwiringoma nawe yatangaje kuri X yaravuga ati twishimiye aho twirukanye abajenosideri ati ni ihuriro ritari ryiza avuga barigize ati twebwe rero tuje kurinda abaturage bahangaha ntago bikomeza gushimangira ko gahunda hari ya gisirikare ati yo gufata biri munsi y'ubutaka ibivugwa n'ibikorwa biratandukanye nubundi ntabwo ibyo munsi y'ubutaka bisimbura ibya gisirikare ibya gisirikare nyine niho mpamvu beguye intwaro ibivugwa byose bishingiye kuri ibyo bya gisirikare ariko ibyo bya gisirikare bishobora gufasha ibitari bya gisirikare cyangwa se byo munsi y'ubutaka hanyuma ni ibitero wenda bigiye bimeze ko bavivuze cyangwa se n'amakuru ahari yuko basubije inyuma nko kubaje bakunda kubivuga muri ibitero wa tujye ku ruhande rwa Congo iramutse kuko yahatakaje iri mu hantu ho kuba yabanguka dushyira imbaraga nyinshi tuyisubize cyangwa irahareka ngo agerekane ahandi biraterwa n'abafite ibyo birombe ibirombe biri hariya n'iby'abandi bifite akahe gaciro leta ibigo irakoresha ingufu nyinshi mu kuhisubiza byo nta nubwo ari ibintu byo gutekerezaho kenshi ingufu nyinshi ziraza gukoreshwa ibirombe amabuye y'agaciro bagiye bumva ko nyine y'agaciro abantu byanga byakunda hari abantu bayungukiramo bashobora kuba banarenze izo mpande ebyiri tukavuga ko abari bo bose bashobora kugira uruhare mu kugena uhagenzura ntabwo nsobanukiwe abungukiramo amabuye tuvuge yaba ari mu ventura yacu kuri katanga mwabo bantu yaba ari faride cyangwa se iyo mitwe ndacu kwitanga mwabo bantu twese ex birashoboka ko bashobora kugatera uruhande rwa turare rwiza kurushuru bakabagena uko match igenda bagasifura ni nacyo kintu nizo diplomasi niyo mipango ni byo biganiro nicyo kintu ibi bihugu by'ibihangange biba biviza cyangwa se bibara mu uraya makimbirane y'ibihugu bito hanganye nde nande muri abaninde wadufasha kugera ku nyungu zacu neza kurenza uwo uwo ngo biba bisobanuye ko hawe support ijana ku ijana twavugaga ku mitwe uti aba bifini n'ibyo bigena wa tsinda bitewe n'icyo bagamije umuvugizi wa leta ya Congo Rutundura Christophe Rutundura yaganiriye na TV5 Monde uyu munsi ku itariki ya mbere ku gatanu umuvugizi ni minisitiri w'ubanyi n'amahanga yego umuvugizi ni Patrick Muyaya ya nibyo bavuga ko ngo inshingano zo kwirukana FDLR atari za Congo asa nk'uzi twerera u Rwanda n'imiryango mpuzamahanga avuga ko kuva muri 2022 mu butumwa bagatumwe na perezida w'igihugu Tshisekedi yabwiye UN abwira African Union ko umuntu uvuga ko umutwe azerekana aho uri ndetse abagomba kurwanya bagafata iyambere ko atari Congo nge ndumva bisa nk'idasobanutse ni mvuga irimo kwivuguruza uroni bakunda nayo kwereka bati nyamuneka dore u Rwanda ruri guca muri mu Ventura rukatuzonga nabemera ko umutwe uhari perezida w'u Rwanda Paul Kagame yakunze kuvuga ko inshuro nyinshi yabibwiye Tshisekedi kandi ko atabi kakanye nawe hagaragaye umuvugizi w'igisirikare Sylvain Ekenge ubwo ukuri bitasi muri Amerika yari yabasuye avuga ati umuntu uzongera kugaragara akorana n'uyu mutwe bizaba bibi ariko hakaba imvugo bakunda gukoresha ya politiki yo kwerekana ko cyangwa se gukerensa ububi n'ubukana bwa FDLR u Rwanda rwifata nka menace ikomeye ariko Congo ikerekana ko ku ruhande rumwe nta kibazo gikwiriye kuba gituma u Rwanda rudasinzira ngo ni FDLR inshuro imwe bati ni abantu bisaziye bari aho badafite ibyo barwanira runaka uretse kwishakira ibiryo abandi baterwa umutwe wararimbutse abandi bati erega ntituzi naho uri niba unahari bikamera gutyo nyamara u Rwanda rwo ruhora ruvuga ruti barakora na barafatanya bimeze gutya na gutya kuvuga ibyo rero niho kuvuga ngo umupira ntabwo uri mu biganza byacu ariko ni mvugo mbona ishobora gukomeza ibyago cyangwa se imeze nko kumena umunyu mu gisebe
kubera ko niba uvuga uti abayizi abo bavuga ki hari hari abo barahari none se babikora hehe yuko ihari sawa bazaze bayishakire bashobora kuza kwishaka bakubwiye cyangwa bakaza kwishaka batakubwiye bashobora kuza kwishaka babyemera ko baje kwishaka cyangwa baganyini gashakwa n'abandi b'inshuti zabo mu bundi buryo rero n'umunyu mu gikomere habaye ubundi inshuro ebyiri niba ntibeshyezo nibukaza hafi z'ubufatanye hagati y'u Rwanda na Congo zo kujya kwirandura ntirangire Burundi ejo ko ndigashibuka si nka Congo ibyo bintu birambiwe hari biragoye ubwo muri zahari uri kuvugamo na operation umoja wetu hari ibitandukanye byagiye biba muri ibyo bihe navuga byo kujya kuyirwanya hari yewe n'ibiheruka ku butegetsi bwa Tshisekedi byo navuga ngo byabayemo kurwanya imitwe itandukanye yari hari ireba u Rwanda harimo FDLR harimo P5 harimo FLN twabonye byanatanze umusaruro ariko ntabwo yigeze iranduka ubona rero kugera igihe cyo kuvuga ngo none ntihari buzaze batwereke ubona ko birimo hidden agenda hari akantu kihishemo inyuma rwose gashobora kutuma utekereza cyangwa se ubona ko hari ikindi kintu gitekerezwa ariko se yaba impamvu itumye ubundi bitadangira muri zose ari iyihe ni uko ikomeye ni uko bageraho bakasa nkaho bari kuyibura wenda kuko ishyamba rinini bigenda gute ubundi mu kugira ngo inyeshyamba zane ibihugu birenze kimwe harimo ni hari bamwe bavuga ko babashije kwinjira mu nzego zitandukanye by'umwihariko z'igisirikare abandi bakavuga ko harimo ka kantu k'umuco w'abanyarwanda ko kuba ari intungwanyi muri kamere nyine nabo ngo bakaba bafite ingufu nyine bamwe mu bene igihugu baba badafite no gusobanukirwa iby'igisirikare ku rwego ari n'intwara abafatanyabikorwa bazana akaba aribo babasha kumenya kuzikoresha vuba kurenza abandi bigatuma kubarekura bigorana hari n'ushobora kubona mu ndorerwamo yo kuvuga ngo ni abanyarwanda dushobora kubakoresha contre le Rwanda turwanda n'u Rwanda dushobora kubakoresha nibo twashyira imbere nibo batubwira tactique na technique nibo batubwira uko u Rwanda n'abanyarwanda cyangwa se u Rwanda Rwanda yitwara hari impamvu nyinshi zituma ibintu bishobora kumera gutyo aho wari uvuze ku ruhande rwa Congo ku ruhande rw'u Rwanda rwo igihe rwabonye amahirwe kuki batasipinza ngo bakure mu nzira byihuse se mbyite gute si byiza umuntu se yavuga ngo byarananiranye ko byarabaye rimwe kabiri biza umuntu ntiyakoresha ijambo kuvuga ngo byarananiranye ubwo bivuze ko rero n'ubundi atari ikintu cyaba kimu bya muri operasi imwe ngo bikonde bite wenda niyo ntabwo binambara y'umunsi umwe cy'umweru bibiri oya ntabwo biyo byakunda hanyuma tukiri kubyanye na FDR ndetse ndi mitwe Tshisekedi yabwiye abanyamakuru ejo i Paris ko ngo imitwe yose igomba kurambika intwaro ashyitsubiramo ngo yose igomba kurambika intwaro batekerezaga ko yagombaga ku exclude nguheza yagombaga kutari kuvuga ngo yose wenda nk'iba mbere na mbere akwemba ku exclude ngo badafiteho ubushobozi kuko ntabwo wafatira umwanzuro umuntu ubu hadafite ubushobozi M23 iyo ni nayo bahanganye kurenza ibindi niyo bemeza yuko ahubwo igomba kuzirambika mbere y'abandi ariko yo ntago gitumirwa mu biganiro by'i Nairobi uravuga ati mwe ntago muri ariko se yafatiwe ibyemezo ntibikurikiza yafatiwe ibyemezo ntibikurikiza hari ibyo yakurikije se uretse uzarebe izangabo ziza urebe ka gahenge mu bihe by'amatora ntabwo ari ngombwa ko ibyemezo biyifatirwa ibihari byinshi twagiye tubona ibikurikiza kandi byarafashwe idahari uwo ntabwo wemera Tshisekedi avuga ko watara umutwe witwaje intwaro ahubwo ko ari ko Kievide ari ko Kievide gikonoshwa kirimo ubusa cyangwa se empty shell ubwo rero muyo yavugagaho numva utarimo ahubwo wenda harimo oya nawe wibanze muyavuga ikwiriye kurambika intwaro
Hanyuma tugarutse ku rugendo Perezida wa Kongo Félix Tshisekedi aherutse kugera I Paris, BBC ivuga ko yavuze ko burya ngo gahunda yari yatangije imbaga twabonaga ari gushaka kubana n'ibihugu ngo 9 bihanye imipaka na Kongo yari inama agiriwe n'uwahoze Perezida w'u Faransa Nicolas Sarkozy ngo ariko ageze ku Rwanda na Uganda yahuye n'imbogamizi zikomeye cyane ngo cyane cyane ku Rwanda ndetse avuga ko we ngo abana mu gihe Rwanda cyowe n'uruyobora ubu ngubu Perezida Rwanda Paul Kagame ngo bisa nk'idashoboka ngo atazi ngo biri imbere ko ngo nayo idashoboka ni nko kongera gushimangira ko nubundi kuri we yifuza impindo ihinduka by'ubutegetsi mu Rwanda icyo ni kindi niyo analyse iri simple nakura muri iryo jambo n'ukongera gusubiramo cyangwa se gushimangira ko yifuza cyangwa se arota ihinduka ry'ubutegetsi mu Rwanda yakunze kuvuga n'inshuro ya gatatu afuze ibisa nkabyo ikindi no gusubiramo kimwe tumaze iminsi tuvuga ari ugutera imetero ariko asa nk'uri guhamenya cyuko ubufaransa buri mu byahinduye uko Tshisekedi yabonaga u Rwanda uko Tshisekedi cyangwa se mu byahinduye politike y'ububanyi n'amahanga ya Tshisekedi uko yinjiye ku butegetsi wenda twatekerezaga ko ari makuru bijyanye n'uko ibintu byinshi byahindutse n'ubundi nyuma y'uruzinduko rwa mbere yagiriye mu Bufaransa yego ubwo rero noneho ahangaha ntabwo yongeye guca ku ruhande noneho yabivuze anaspecifi izina arabwa ati ngewe rero naganiraga gutya na Sarkozy niwe wari wampaye umuvuno w'uko nzabana n'ibihugu 9 bikikije Kongo ariko so umuvuno ni uwuhe naho ngaho hazihurizo umuvuno ni uwuhe ko byari byatangiye wowe n'u Rwanda mubanye neza na Uganda mubanye neza hahindutse kimini wayo ngo yakomeje gushaka ko bakorana cyane ngo genda bara mudusubye ariko icya gatatu kiri muri iyo revelation ya Tshisekedi nshobora kuba ari ubwa mbere numvishe Tshisekedi yikoma Uganda muri ibibazo bya Congo abandi banyapolitike bagiye bayivugaho ariko bakaruma nawe ntabwo yoreye bahuhaho uwe yayigeraho agasimbuka akivugira u Rwanda nta na rimwe yigeze yerekana ko rwose mu bantu adashyira amakenga arimo Museveni navuga ngo ku nshuro ya mbere avuzemo Uganda ariko se kuki Uganda yikeka ntagira icyo ayikoraho ntibagira icyemezo bayifataho ntigire ibyahishinjwa nk'uko u Rwanda rushinjwa ariko u Rwanda rwo rugashinjwa rukanaregwa ibirego bitandukanye uyu munsi hariya hari ingabo za Uganda mu buryo buzwi kandi bwemewe sibyo hari izagiye zigiye mu butumwa bwa yasezerutse gutaha yego Uganda ejo bundi hagiye havugwa amakamyo yayo ngo yagaragaye rwose atwawe na cyangwa se ari kumwe n'abantu ba M23 muri neho za M23 amakamyo y'igisirikare cya Uganda yego ariko nta cyemezo kongi gufata kuri Uganda gifata ku Rwanda kirukana ambasaderi ikahagarika Rwandeya amasaha yo gutaha kwinjira no gusohoka muri Kongo agahinduka bikaza saa 9 kuki Uganda bitaza byaba ari intangiriro se ko hari igishya tugiye kubona kuri Uganda ni ikibazo cyo kwibaza ariko bitabaye ibyo byaba bishimangira kimwe tuvuga ngo Museveni umuntu atanamwikanze muri ibi bintu yandakikanga n'igicucucucu cye kuki igice cy'ingabo z'ubuye intwaro zikagaba ibitero kuri Kongo ndavuga za M23 cyavuye Uganda ariko ntibe kondane niho cyari cyarahungisaho nuko kitambuye intwaro Museveni asubiramo kenshi kashyigikiye M23 numva ikirwanira umuhungu wewe none hano bita abavandimwe kandi uyu munsi ni umugaba mukuru w'ingabo za Uganda ariko kuki buri gihe kuki bo ubona nta kibazo n'ubwa mbere Tshisekedi abivuzeho nibyo kwibaza ngo harakurikiye kandi naho yavuze ahuhaho yavuze ngo agirwe inama ngo yagomba gushyira ngo imbaraga cyane cyane ku Rwanda na Uganda
kubera iki mu bihugu 9 iri twakibuka bikeya twari tubona nubundi murangura twari tukona abatorije ba Kongo gize kongize ngurutswe nibugu byinshi cyane Angola Centrafrica Zambia Congo Brazzaville Gabon Rwanda Uganda Burundi Tanzania Sudan y'epfo nayo yego kubera iki sarikoza mugira inama cyane Rwanda na Uganda nibihugu nubundi bigarukaho cyane mu mateka ya Kongo kandi harimo igihugu hano mupaka moto cyane mugufi rwose uravuga Rwanda eh ariko nta ibyo byo ntabwo nange ndi sarikozi niko nari kumubwira nibihugu bisanzwe bivugwa cyane muri Kongo ubaze nk'inshuro ingabo z'ibyo bihugu zimaze kujyayo ubaze uruhare bifite mwihinduka ry'ubutegetsi muri Kongo nange niyo nama nari kumugira ahubwo iyo nama ntirikiriya ngo yamubwiye ngo uzakora iki muri ibyo yaza kuvuga detaye akavuga ati yarambwiye uzabasekure cyangwa yarambwiye tuzabirinde yarambwiye nyine ntabwo bisobanuka neza hanyuma nyuma yuko wenda ubwo umuvuno wa France wenda no kubishyira hanze avuyeyo nuko yaraze ko ntabyo yatwara ubwo ni nko kuvuga ngo ibyo yamubwiraga ntibishoboka none nuko atubivuge ubwo bitagishobotse ubwo bitagishoboka rero haratekerezwa izindi manevre warakubwira ngo biragoye anyirise ubutegetsi buhindutse mu Rwanda kandi ubushize yavuze ko azatanga support mu kubuhindura nyuma avuga ko azarutera arongerana nabisubiramo ese ibyo ngibyo nibyo atekereza ko bishoboka ese ni binatekereza kubyikorera kuko hari ukwerekana ukavuga uti ngiye ibintu ndabibona gutya nanabikoraho ikintu hari no kubyereka abandi ese yaba ari kubwira abo bafaransa n'isi muri rusange ko bakwiriye gufasha kugira ngo izo mpinduka yifuza zibe ese ubundi abaregera bo bafaransa yari icye neza arasesengura sanga bababajwe cyangwa batewe agahinda no kuba umuriro ucumba mu karere yakaba yari analyse ikorwa muri ubwo buryo ariko ubwo navuga ngo ibintu ni bibiri arerekana ati ikibazo ni iki n'icyana kimukata bempinduka arabyihindurira cyangwa hari abo abwira arazibasa dore kubona yageze n'ingabo hafi n'umupaka uhure n'aho bihatu yaba Centrafrica cyangwa amajyepfo ndetse na Kongo nyine rumvikana avuga ko hari abyihebe cyangwa se yageze n'abava mu gihugu Centrafrica na Sudan kaza gutera Kongo gutekereza kw'iki baturage Kongo cyangwa mu gihe cy'ibasirazuba kuko niho twerekeye no mu majyaruguru yayo gutyo ariko cyangwa tutarigeze za Bango Centrafrica ko biba ku ruhande kubera iki bitero biva muri burasirazuba bwa Afrika bijya muri Kongo basi Centrafrica iri mu burasirazuba naye mvuze nda kasuda ko naraba n'amajyaruguru araba uburasirazuba bw'amajyaruguru n'ubundi Kongo na ifite ahantu hatandukanye haba ibyo bitero cyangwa se haba insecurity byite gutyo reba Beni Beni se hagubwi hano mupaka n'u Rwanda oya ni hiye no kuvigwa mu gya Beni ugenda ni dege hiye cyane ituri sibyo none urebe na za Katanga na heri gahara tutumba ibintu kuko batangiye gukora ngo Republika ya Katanga abantu ba Katanga ubona ko bafite abanyapolitike babari inyuma ari nayo mpamvu ubona bamwe muri bo babari inyuma ya M23 niho kuvuga ngo reka tuyifashe turebe kejo yakigenga natwe bizaduhe aho duhera natwe twigenga unabona iyi balkanisation bavuga ya Nord Kivu Sud Kivu iramutsikunze haba hatahiwe aba Katanga ibibazo bira hano henshi rero ntabwo bavuga ngo burije kukibihera mu burasirazuba cyetse ubwo mbwi uti burije bigirwamo uruhare n'abantu bo mu burasirazuba ariko nabyo ntabwo wabivuga gutyo tuzabigaruka wenda maybe kuri ya cyane ndere ko ntabwo nakozaho gato muri make kuba Kongo arifashe umwanzuro kujya muri East Africa hari cyo riteze ko byifare kurangiza ibibazo bimwe n'ibindi nge ni icyemezo mbona bafashe batatekerejeho neza sinzi mba icyo ari bo bakifatiye bari bagiye mu bajije atarabajije nge mbona East Africa ikeneye Kongo kwenzi ko Kongo ikeneye East Africa hanyuma yo kuba noneho batana banye neza uretse nk'u Burundi bibona basa Sudani bayibereye aho ngaho basa nk'aho Sudani yepfo nk'ahita bijyamo cyane ariko urebye Uganda Rwanda Kenya Tanzania nayo kuba ko ntacyo bitwaye kubana na Kongo nyuma yo kwisanze itakiriwe neza cyane ishobora gutegereza yo kuvamo cyangwa zakomeza gupfa ku munye ndagano gupfa ntabwo nyibona ivamo byaka kanya ariko inavuyemo nta gitangaza cyaba kirimo kuko ntabwo urugamba East Africa yabibayeho ikongera ikanasenyuka
kandi nundi gasenyuka kubera amakimbirane y'ibihugu bya East Africa. Uyu munsi nubireba mu bihugu bya East Africa bibanye neza n'ibingahe yacitsemo kabiri nayo yego harimo urebye ibihugu muri East Africa uyu munsi bavuga ngo ntabwo biragirana ugushwana gukomeye mu myaka ya vuba ni Uganda na Tanzania yego kandi nabyo bihugu ubona bigira politike cyangwa se bigira ikiganza mu ihinduka ry'ibintu byinshi muri aka karere cyane rwose ubona ko kuva Museveni yagera ku butegetsi muri 1986 Uganda na Tanzania ntabwo barashwana ubongiye ntabwo ariko mbere yaho bakozanyije ku butegetsi bwa Milton Obote na Idi Amin Dada Tanzania akunda gufasha Tanzania yafashije Obote gukuraho Idi Amin Dada irongera ifasha Museveni kuvanaho Obote yego Tanzania yagize uruhare mu kugeza CNDD-FDD ku butegetsi Burundi Tanzania yagigira uruhare mu mpinduka zitandukanye no mu karere meme na Uganda rero muri Sudani bazakubwira uko ibintu byagenze bazakubwire muri Kongo kugira ngo Mobutu aveho hari n'indege rwose yagiye Kampala yo mu general mu Sudani hepfo ngo yatantishike ngarange John Ngarange rero abona aba key players muri izi mpinduka ahandi urebye usanga hari yabamo amakimbirane none Kenya ntiri kumvikana na Uganda ku bucuruzi kandi umuryango yari regional integration ubushatsi wa nayita economic integration wajya kureba bati tushyireho gahunda yiranga mu ntimwe iragamurika kubana mu Rwanda ikakugeza Uganda ugakomeza Kenya akikaba itakwinjiza Tanzania cyangwa Burundi wajya kureba u Rwanda rutunye ibibazo no Burundi gutyo ubona ko East Africa mu byukuri ntabwi hari Congo ni igihugu gikize kurenza ibi bihugu byose munsi y'ubutaka ni igihugu gifite population nini kurenza ibi bihugu byose miliyoni 140 hari niba ntibeshye ni igihugu gifite isoko yo population ni isoko kuba bo rero bakora ibicuruzwa babivana handi bijyaho n'ubundi ntibabihagarika ngo nuko itagiye muri yase nimba kwa rukoroherwa n'umusoro cyangwa iki hari uburyo bwinshi bashoboraga gukora na mitiriwiza mu rwose na cyane ko na bamwe mu banyamuryango yari sanzemo biyumva muri Sadeke ahisanzwe kurenza muri yase Tanzania se ubona yumva muri yase nkuko yumva muri Sadeke ya Sadeke kabyina yirekoye cyane rwose reka dusoze reka ngushimire cyane wakoze cyane rake